Ibihe byiza kuri mwese mwahisemo gukurikira BTN kuri uyu mugoroba. Uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa kabiri ku cyicaro cya polisi mu ntara y'Iburasirazuba. Itangazamakuru ryeretswe abantu barindwi bafashwe bakekwaho ubujura, naho umuryango wa Bagwaneza Jean uravuga ko babajwe cyane n'urupfu rw'umwana wabo waguye mu muturirwa wa Grand Pension Plaza kuri Noheli, bakaba ngo barangiwe byibuze no gukoropa amaraso y'uwo mwana. Anze Rwanda kuri uyu wa kabiri, Pierre Buyoya wayoboye igihugu cy'u Burundi mu bihe bitandukanye yashyinguwe mu cyubahiro mu gihugu cya Mali. Naho umuryango w'abanyamakuru batagira umupaka watangaje ko abanyamakuru 50 bishwe muri uyu mwaka, abenshi ngo bakicirwa mu bihugu bitarimo intambara. Reka mbaye ikaze makuru ku buryo burambuye, na makuru mbyo kugezwa nanjye Liliane Iradukunda. Mbibutsa ko aya makuru mushobora no kuyakurikira kuri Facebook yacu ni BTN TV Rwanda. Kuri uyu wa kabiri, umunyemari Paul Muvunyi hamwe nabo bareganwa ku cyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano bashyikirijwe urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge bw'ibibazwa ryabo rya mbere. Muri rambuye naho ibarusha impuhwe bihoye ikike Ve Christian. Ku cyumweru tariki 27 Ukuboza, nibwo Dr. Murangira Thierry umuvugizi w'umusigire w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha DIBU yemereye itangazamakuru ko umunyemari Paul Muvunyi yafatanywe na leta ya Colonel Ruzibiza Eugene wigeze kuba umuyobozi ushinzwe ingabo mu karere ka Karongi, ndetse muri 2015 akabaye umuyobozi wa brigade ya 307 yakoreraga mu ntara y'Iburengerazuba. Bafunganywe kandi na Niyongamije Gerard umunyamabanga nshingwabikorwa kagari ka Gasura. Kuri uyu wa kabiri nibwo Paul Muvunyi ndetse na leta ya Colonel Ruzibiza Eugene DIBU yabashyikirije ubushinjacyaha kugira ngo batangire ibazwa ku byaha bakekwa aho babajijwe mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruherereye Nyamirambo. Paul Muvunyi usanzwe ufite uruhererekane rw'amahoteli ya Virunga, harimo Virunga ya Kigali iherereye Nyarutarama, Virunga ya Musanze, Virunga ya Rubavu ndetse n'ahandi. Afite kandi hoteli yitwa Kivu Lodge Safari iherereye mu karere ka Karongi, aho binavugwa ko iyi hoteli ariyo ntandaro yo kuba aba bose bari mu maboko y'ubutabera. Amakuru akomeza kugarukaho ariko adafitiwe gihamya avuga ko iyi hoteli ya Kivu Lodge Safari iherereye mu karere ka Karongi ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu ariyo ntandaro yitabwa muri yombi ry'aba bose uko ari bane, bitewe n'uko ngo ubutaka bwubatswe iyi hoteli bwari bwarahoze ari umutungo bwite w'ishami rya gisirikare rirwanira mu mazi cyangwa se marine mu rurimi rw'Igifaransa. Bikaba bivugwa ko uwari umuyobozi w'akagari icyo gihe mu mwaka w'2014 witwa Niyongamije Gerard yakoze ikosa yemeza inyandiko y'ubugure bw'ubutaka butigeze bubaho. Ibi bikaba byarabereye mu kagari yarabereye umuyobozi ndetse mu mudugudu wa Gafurubwe, aho iyi Gafurubwe ari wo mudugudu warutuyemo uyu muturage witwa Kayigema Felicien nawe ufunganywe n'aba batatu. Amakuru akavuga ko uyu Felicien usigaye utuye mu mudugudu wa Nyabihanga hashize imyaka 4 agurishije umusirikare ubutaka bwe bwegereye ku Kivu, aho ngo yari yabuhuje n'ubwo umuryango we byose abihuye umusirikare. Ni mu gihe mbere ngo abaturage batuye hano bari baguriwe n'ingabo z'u Rwanda, ariko Felicien we yanga kubugurisha marine, ahubwo abugurisha uyu musirikare ku giti cye, maze uyu musirikare nawe abugurisha umushoramari abwimye ishami rya marine, kuko naryo ngo ryari ryashatse kubumugurira we ahitamo kubuha uyu mushoramari. Bikekwa ko uyu musirikare uvugwa ari leta ya Colonel Ruzibiza Eugene, naho umushoramari uvugwa akaba ari bwana Paul Muvunyi. Ibi bikaba byaragiye bikorwa ku mpapuro mpimbano z'ubugure zitigeze zibaho. Tukaba twabibutsa ko iki cyaha batari bagihamywa n'urukiko. Musi Foste umuvugizi mukuru w'ubushinjacyaha bw'u Rwanda avugana na BTN TV kugira ngo tumenye imiterere y'icyaha nyuma y'uko dosiye ishyikirijwe ubushinjacyaha. Ntabwo yaduhaye amakuru bitewe n'uko dosiye itari yari yakamugezeho igihe twavuganaga. Ndeko ko baraza kumbwira bambwire nimara kuyakira neza bayishyize mu bitabo byabo bari bumbwira noho uko bimeze. Nanjye ndaza kuyibariza. Twabibutsa ko atari ubwa mbere Muvunyi ahuye n'ibibazo bishingiye ku bugure, kuko tariki ya 11 ukwa kabiri 2020 Muvunyi yandikiye minisitiri w'ubutabera ibaruwa y'amapaji 3 akomekaho izindi kopi 10 igaragaza uko ikibazo cye giteye, aho yandikiye minisitiri w'ubutabera Johnston Businge aha kopi umukuru w'igihugu Paul Kagame aha kopi minisitiri w'ingabo ndetse n'umugaba mukuru w'ingabo, aho yavugaga ku rugamba amaze imyaka 12 ahanganye n'ikigo cy'ingabo z'u Rwanda cya Horizon Soprwa Limited, kimwe mu bice
bigize Horizon Group Limited aho yavugaga ko yabuze ubutaka bwe akabura n'urwego rwa mutabara ibyo yitaga kumirwa n'igifi kinini mwibaruwa ye mu mwaka w'2011 yatsinze iyi sosiyete itegekwa n'urukiko rukuru kwishyura muvunyi miliyoni zikabakaba 600,000 gusa iyi sosiyete nayo yamureze kunyereza imisoro birangira muvunyi muri 2019 ategetswe n'urukiko rw'ikirenga kwishyura iyi sosiyete asaga miliyoni 500,000 z'amafaranga y'u Rwanda arayabura bituma agwatiriza imitungo ye ifite agaciro ka miliyoni 900,000 iyi mitungo ikaba yaragombaga gutezwa cyamunara mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka Minisitiri Businge yavuze ko ibaruwa ya muvunyi igomba gusubizwa gusa ngo ntacyo Minisiteri y'Ubutabera yakora ku cyemezo cy'urukiko rw'ikirenga icyo gihe muvunyi Paul akaba yaravuze ko azi uwo ahanganye nawe bityo Perezida wa Repubulika ari we wenyine wamutabara akamukiza iki gifi cya rutura gishaka kumumira Paul muvunyi twabibutse ko yabaye umuyobozi wa Rayon Sports inshuro zigera kuri ebyiri mu mwaka w'2008 ndetse n'umwaka w'2017 kugeza mu mwaka w'2019 ni mu gihe Retired Colonel Ruzibiza Eugene we kuri ubu asigaye aba mu nkera gutabara ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian BTN TV i Kigali arakoze mugenzi wacu ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba aho kuri uyu wa kabiri ku cyicaro cya polisi yo mu ntara y'Iburasirazuba itangazamakuru ryeretswe abantu barindwi bakekwaho ubujura n'ibyo bagiye biba bakaba byerekanywe ubujura ngo bukaba bwarakoriwe umwongereza akazi usanzwe utuye mu karere ka Rwamagana aho bamwibye ibikoresho byo mu nzu birimo televiziyo ndetse na mudasobwa Yusufu ubona bagenda Abafashwe uko ari barindwi bamwe muri bo bavuga ko bagiye kwiba bashaka amafaranga y'iminsi mikuru ariko bakavuga ko bicuza ku byo bakoze aho banabisabira imbabazi wo bibye ndetse n'abanyarwanda muri rusange abifashe duhamagara umukirebe ngo abigure azana n'umuhungu bita Peter ariko uwo mukirebe nge ntabwo nari muzi wari umuzi n'uyu nguyu ngo ni ndongutse ibintu byose nakoze atari byiza nkaba nicuza nkaba nsaba n'imbabazi Mwansaba n'imbabazi abanyarwanda bose ko nazongera kubisubira na rimwe. Ntabwo twe tubifite muri gahunda twe twahuye gutyo duhera kuri uyu muhungu kwa ko yari afunguwe avuye muri korona. Noneho turahurira tunywa inzoga mu rugo iwe kwa byari bibujijwe kujya hanze bimaze kuba mu masaha 5 ngiye gutaha mbona ntaca mu by'Imana. Satanu zijo? Noneho tuhita tuvuga ati se ko twangije amafaranga turabigenza gute ati tugende tujye gushakisha nitugira icyo tubona turaba dufite amahirwe y'iminsi mikuru noneho icyo nicuza ni uko bambabariye ntazigera nongera kubikora kuko nari maze imyaka myinshi kuva nashaka umugore ntabwo ni nongeye kubikora gufata umwanzuro utitonze neza ngo urebe ingaruka zawo ndasaba abanyarwanda imbabazi ntabwo ndi umujura yewe mba numva ntanabikora kuba naragize ibyago byo gukomanikana n'uwo muntu tukanagendana bikageraho uyu munsi bimbayeho agatoroka kanabura ubi yaba yarahari yakabaye byivuze anavuga ati uyu muntu namuzanye muri iba ariko atari bwo rwego mpagaze mu rwo bujura Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba CIP Hamduni Twizeyimana ashimira abaturage bafashe polisi mu gutanga amakuru kugira ngo abibye bafatwe ari naho ahera asaba abaturage mu kugira uruhare mu kwirindira ibintu byabo ndetse no gukomeza kandi bagakaza irondo batangira amakuru ku gihe Ashimira byimaze y'abaturage kuba bose twarabafashe no kubera ubufatanye dufitanye n'abaturage baduha amakuru tukagenda dufata umwe umwe bakaduha amakuru tugafata n'undi turabishima cyane rero tunasaba abaturage gukomeza gufasha inzego z'umutekano kugira ngo tubashe kurwanya ubujura n'ibindi byaha turasaba abaturage cyane cyane muri ibihe by'iminsi mikuru ko bagomba kugira uruhare mu kurinda umutekano w'ibintu byabo badatanga icyuho cyo kuba umuntu yabiba nimba ari umuntu agiye kuryama agafunga inzu ye neza imitungo ifite agaciro akagerageza kuyibika ahantu abasha kuba yakumva hari uramutse idirishya cyangwa urugi aje kubitwara akaba yamwumva ikindi ni uko dusaba ko abaturage tugomba gukaza amarondo tugakora amarondo tugafatanya n'izindi nzego kugira ngo turinde ubujura tunasaba abaturage gukomeza kuduha amakuru y'ibyaha muri rusange ibikoresho byafashwe birimo mudasobwa televiziyo ndetse n'ibindi bikoresho byibwe umuzungu w'umwongereza akazi
usanzwe utuye mu karere ka Rwamagana. Nubwo atifuje kugaragara mu itangazamakuru, uyu mwongereza akazi yashimiye polisi y'u Rwanda ku gikorwa cyo kuba yamusubije ibyo byari byibwe, aho ngo atari yiteze ko byaboneka. Yusuf ubona bagenda BTN mu ntara y'Iburasirazuba. Arakoze mugenzi wacu Yusuf ubona bagenda. Abanyamuryango bishyira hamwe Ataveni Niboyi bakorera mu murenge wa Niboyi ni mu karere ka Kicukiro, baravuga ko umwe mu banyamuryango bashyizwe ku gatabo ka banki kuri ubu ngo yafunzwe, bagasaba ko hajyaho umusimbura ariko bakabangira. Ibintu bavuga ko bikomeje kubagiraho ingaruka ko bari barabikije amafaranga menshi bakeneye gukoresha. Janvier Semigabo harakomeza ari inkuru irambuye. Bamwe matwara abagenzi ku magare bakorera Niboyi ho mu karere ka Kicukiro baravuga ko ubwo umwe muri batatu bemeye kujya kuri konti y'ishyirahamwe ry'abanyonzi Ataveni Niboyi yafungwaga kanakatirwa imyaka 5 n'igifungo, abagize ishyirahamwe Ataveni Niboyi basabye ko bamusimbuza. Nyuma y'inama y'abanyamuryango yateraniye muri sare y'akagari ka Niboyi, Kanzura Manirakiza Jean Marie ufunzwe yasimbuzwa Zigira Inshuti Alexis, nyuma bakabigeza no ku buyobozi bwa banki nayo ikabatuma icyemezo cyemeza ko Jean Marie afunzwe bakizana, nabwo banki niyemezwe ko asimbuzwa. Ibintu bavuga ko ishyirahamwe ryabo riri kudindi kagiraga abasinyateri batatu kuri konte, ubwo tugiye ku bwo bafunguzaga konte bimanyije ko bagomba kujya babikuza ari abasinyateri batatu, ubwo aza kugira ikibazo cy'amakosa yakoze arwana n'umuntu baramufunga arakatirwa afungiye mageragere. Ubwo nyuma y'ibyo ngibyo amaze gufungwa nibwo twakoze inama twemeza ko tugiye kumusimbuza. Inama tuyikorera muri sare y'akagari ka Niboyi, ari nabo badufashije kuyobora iyo nama, dutora undi musinyateri ari nabwo twashyiragaho undi mu perezida ariwe njye. Ubwo tujya kuri banki tubabwira ko twahinduye umusinyateri kugira ngo dukomeze dukorane nabo. Twagiye kuri konti tugaragaza ibyo twakoreye mu nama, tubereka inyandiko ibyavugiwe mu nama n'uko twahinduye abasinyateri. Icyo batubwiye baratubwiye bati kugira ngo mukoreshe no konti mugomba kujya kuri gereza mukatwemeza ko n'umuntu afunze koko. Ati mukazana iletire iberemerera gukoresha no konti, ati n'ubuyobozi bwa gereza bukatwemera ko umuntu ahafungiye. Ibyo twaragiye turabikora, aribwo yaduhaga urupapuro mureba aha ngaha, aka ni agapapuro ka gereza. Iyi ni iletire igaherekeje yiwe atanga uburenganzira kuri konti. Ibyo twarabizanye tubigeza ku rwego, ariko tukabona ko ari amananiza cyane kuko konti yitanzeho uburenganzira kandi yari iy'abanyamuryango, ahubwo mu buryo kugira icyo kindi badusubiza batubwira ngo konti ngo ibaruwe mu mazina ya Manirakiza Jean Marie. Kandi tukibaza impamvu ibaruwe mu mazina ya Manirakiza Jean Marie, kandi mbere baratubwiraga ko ari abasinyateri batatu kandi nabo tubafite n'ubundi twaranayikoreshaga ari natwe twabibitsagaho amafaranga y'abanyamuryango. Nabo batugaragariza ibibazo bafitanye n'urwego banki. Mu by'ukuri twe turasaba urwego banki ngo iduhe amafaranga yacu kuko twayizigamye tubabaye kandi turayakeneye ngo adutabare muri ibi bihe namwe muri kubona. Ubwo rero mu by'ukuri baradutereranye aho twagiye tunyura hose, bagiye badutererana ku buryo badushyizeho amananiza menshi. Bakomeza bavuga ko bahabwa uburenganzira ndetse bakanasimbuza ufunzwe kugira ngo ubuzima bw'ishyirahamwe bibumbiyemo bubashe gukomeza, mu gihe ngo batategereza uwari umuyobozi wabo mu gihe kingana n'imyaka 5 yakatiwe. Dusaba urwego banki ni ukuduha amafaranga twakoreye tubyabitsaho twizigama, kugeza iki gihe ubwizigame bwacu tukaba tutabubona, tukibaza impamvu babishyira ku muntu umwe kandi bazi ko konti ubwo twayifunguraga twari abantu batwayifunguje turi komite yose tuyishyiraho abantu batatu nk'abasinyateri, ni nabo bayigaragaraho. Manirakiza Jean Marie bavuga gutyo ntiyemere kuza ngo abikuze ayo mafaranga ari wenyine, ariko kugeza izi saha kugihe tutamufite yaduhaye uburenganzira ni iretire atwemera gukoresha iyo konti muri babiri basigaye kugira ngo tuyikoreshe. Dusaba turashaka abo twatoye banki nabo nibumve kuko bujuje ibisabwa, ni kimwe n'abo twatoye mbere nabo twabashyizeho tubizeye, nabo nibaho uburenganzira babikuze batwihera amafaranga. Imwanjerike umuyobozi ushinzwe ibikorwa muri rwego Opportunity Bank ishami rya Kicukiro ku kibazo cy'abanyamuryango ba Ataveni Niboyi avuga ko icyo basabwa kugira ngo bahindure umunyamuryango bagomba kuba bafite ubuzima gatozi, icyemezo cya gereza n'urutonde rw'abitabiriye inama. Gusa Angelique ntiyemeranywa nabo ku cyemezo cyatanzwe na gereza yahawe ngo kuko nta mukono uriho, mu gihe icyemezo batugaragarije bigaragara ko cyasingwe kikanashyirwaho umukono na Kamire Zuba umuyobozi wa gereza Nyarugenge. Ni igomba kubanza gushaka ubuzima gatozi ni icyambere, yamara gushaka ubuzima gatozi tugahindura konti tukayishyira mu mazina ya
ya koperative. Uyu munsi kugeza isaha ntagiri mu mazina ya koperative. Ntabwo konti ari konti ya koperative rwose. Ni konti yanjye nk'uko yaba ari konti yanjye, tukaza mu rwego tugafunguza konti iri mu mazina yanjye, ntashira iminsi nkaza nkashyiraho runaka. Ni nako byanditse. Ntabwo ari konti ya koperative. Aba ari konti ya koperative, inyandiko mvaho y'inama tuvuga ati turashaka gukuraho hanze dushyireho Jeannette cyangwa tuvanaho runaka, ibyo ni kiriya biremezo bitandukanye. Ariko ni konti yanjye. Noneho kandi njyewe ni njye bashaka gukuraho kandi nta n'ahari. Ariko ibyo bari babasabye, yuko bajyana iyo procuration bazanye uyu muntu, nta kintu cyerekana, nta kashe ya gereza iriho. Nyir'ubwite nta bari bamubwiye ngo yandike abivuga yuko we avuye kuri konti cyangwa se twongereho undi muntu cyangwa ko ahawe uburenganzira bwo kongeraho undi muntu, tumwongereho amafaranga bayabikuze, nyamara kuyabikuza noneho babe bakora ibindi cyangwa babe bafungura indi konti iri mu mazina y'undi cyangwa bakore n'iya koperative. Kuba iri shyirahamwe ry'abanyonzi atave n'Iniboyi ritarabona umusimbura w'uyu Manirakiza Jean Marie mu gihe kingana n'umwaka, iki kibazo kimaze abanyamuryango bayo bakomeza bavuga ko bikomeje kubagiraho ingaruka zirimo kuba batabugobokwa n'ubwizigame bwabo mu gihe umunyamuryango yaba akeneye ubufasha. Janvier Kamanzi, Semgabo, PTN TV, mu mujyi wa Kigali. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza, bikadusenyera inzu, bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minema ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Abaganza ngaho mbwira ibiribwa biri mu byiciro bitatu hakurikijwe umumaro bifite mu mubiri. Ndabizi. Ngaho bimbwire ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ibiribwa biri mu kihe cyiciro? Mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Ngaho mbwira inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko ni ibikomoka ku matungo n'ibinyamisogwe. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo byo ni ibyo. Nizo rero tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nizo zikugabanyiriza ibiro. Ni ukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi waba ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Wavuga ute ko usobanutse nyamara nta gikoresho n'iki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe? Komera rwose ku ishema ryawe utunge ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture. Gubwa neza muri comfort, intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhu runoze. Mu muryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimire ubusirimu. Nimunaruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane. Muri Silverwood Furniture ni harasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo. Urabona nk'izi garderobe, utu tubati, za kwiziniyeri, imashini zimesa n'ibindi byinshi original. Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya. Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya. Reka nkurangire ahantu haberanye n'ubukwe hamwe uvugira urukundo, urugo ruhavukiye rukazarama. Ni muri Luxury Garden Palace mu mahumbezi ya Mont Kigali i Karama, hafi y'umudugudu wa Norvege. Ukihagera urakiranwa urugwiro mu busitani butajya busibangana ku mutima w'ababubonye. Ngaho rero ubukwe bwawe budushinge, tuburyoshye kuva butangiye kugeza burangiye mwitwikurura. Nibinarimba kandi uhacumbike kuko hari maison de passage ya class. Kuba afite ibindi birori namwe cyangwa inama, Luxury Garden Palace hari amahema y'uruhehemure amwe ya rutura ndetse na parikingi yagutse. Vunyisha rero tugutegurire uhagere utengamare. Muzakarasira rero iki kinyobwa mutuye cyitwa ikosoro.
mugabo kinyoye rwose aho na kanyamuneza ariko kandi ndabasaba ni jambo kayitarasha wumvira iki kinyobwa ni uyu mugabo yakivugira ari jambo ini ikosora nkanye nkabo muhamye ikosora warisanga mu gihugu hose mu butike n'amalimentation mwizi waza kudusangaho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkunda amahoro modern market aharebana na iwasa bakane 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 to yose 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 kabisa ikosora ni ya mbere mama ye kubindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Yamasafuriya yapfumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17 aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye harimo nka Kia Pot Giant Pot ndetse na Boxic Pot itegereze neza hatagira ukubesha kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara abifuza kugura detaye no kurangura aya masafuriya meza mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera i Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25 cyangwa se kuri 0783 23 83 239 waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze amasafuriya Giant Utensils niyo gisubiza ukeneye. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka twerekeze mu ntara y'amajyepfo aho habari n'abategarugori bakorera mu gakiriro k'akarere ka Ruhango bavuga ko imirimo bakoreramo yabafashije kwibeshaho no kutajya mu bishuko nubwo bagaragaza imbogamizi z'uko umuhanda ujya muri aka gakiriro wangiritse. Inkuru irambuye na Mahoro Samson. Agakiriro ni hamwe mu hantu hakorerwa imirimo itandukanye y'ubukorikori mu gihugu. Akenshi imirimo ugasanga ititabirwa n'umubare munini w'abari ndetse n'abategarugori. Si uko bimeze mu gakiriro k'akarere ka Rungu kuko usanga hari umubare munini w'abari n'abategarugori bagakoreramo. Bagana na BTN TV batubwiye ko ngo nyuma y'aho bagereye muri aka gakiriro bungutse ubumenyi butandukanye ngo kuba bakorana n'urubyiruko rw'abasore ntacyo babangamiraho. Kira ni ugutsinduka nabo barashobora. Hari imirimo kera bitaga iy'abahungu gusa kandi natwe bakobwa turashoboye ko nabashishikariza nuko batinyuka bakaza muri iyo mirimo abahungu bakoraga natwe tukayikora n'abakobwa bashoboye njya kubona nyine bashaga intege mumva ko nta kintu ushoboye najya nkaza numva mfite ubwoba mumva ko nta kintu bashoboye ariko nyamara kugeramo nabonye ntacyo bitwaye. Bakomeza bavuga ko ngo kuza gukora muri aka gakiriro byatumye babasha kwibeshaho kandi ngo bakabasha kwikorera byose badategeye rubanda amaboko. Banavuga ko kandi ngo byabarinze kujya mu bishuko ngo dore ko bitashobokira uwo ari we wese kubashukisha ifaranga dore ko ngo ubwabo bari kiri igihe nuko ntasaba buri kimwe cyose nk'ubungo nshobora kwigurira inkweto nshobora kwigurira umwenda n'icyo nkenera cyose nakigura nta bameza ntambabeshye kubona abantu turi kumwe ni basaza bacu byandinze gusaba uwo mbonye wese kuko ubu ngubu ntawaza ngo mbwire ngo akira aya mafaranga agenzi bagura iki n'iki kuko njye mfite ububasha bwo kuba nakigurisha nk'uko ntabwo waza ngo mbwire ngo ngwire nkugurire fanta kandi ya fanta nanjye nabasha kuyigura cyane rega abashibishuko nyine hari igihe umuntu aba afite uyu mwanya ariko njye ubu ndi hano ntabwo nabona umwanya kujya muri iyo. Umunyamabanga w'aka gakiriro ka Ruhango Ntwari Papias yahamirije BTN TV ko ngo aba bakobwa bafite ubushobozi bwo gukora nk'ubwa basaza babo kandi ngo umubare wabo uri kurushaho kwiyongera. Akomeza avuga ko ngo muri aka gakiriro hakiri imbogamizi y'uko ari gato ngo ibituma batabasha kwagura ibikorwa byabo ngo yewe bitanabashobokera kuba bakakiramo abantu bashya. Ndakubwira guteze umukobwa abasha gukora intebe, umukobwa abasha gucuruza, umukobwa abasha gukora intebe, abasha gucuruza, abasha no gukora amasuku ya bira bikoresho byose mwagiye mu no gusudira juste nuko nayo wa nuko musanze uriya mukobwa mwaje kubaza mbere ahantu akorera ushobora kumuha ibikoresho akoramo finisaje agatanga n'abahungu kubirangiza yarashoboye bacu uburyo bugendanye no gusohora amajwi n'ibyo bikoresho bikoresha ugasanga dufite imbogamizi y'uko mu minsi mike twarwara n'amatwi kubera ko nta
amazi asohoke hari abantu baza kudusaba kubamo hano tukabaho twese ngoro bakabuye ntekereza ko nta muntu watagombye guhakanirwa kuza mu gace akomeza avuga ko ngo kuba uyu muhanda werekeza kuri aka gakiro udakoze neza bibateza igihombo aho bahera basaba ubuyobozi bw'aka karere kubakorera umuhanda kandi ngo bakagurirwa agakiriro ku buryo babasha kuhashyira ibikorwa bishya birimo n'amashuri yakigisha imyuga ushobora no gushyiramo n'irindi shuri ry'abantu nk'abakwaferi ushobora gushyiramo ishuri ry'abiga kudoda byose ku buryo imyuga yose twagira icyo tuyikora bitewe n'aho akarere icyo tugasaba ni uko katwagurira agakiriro tugasaba ko katwagurira agakiriro kandi bakadukorera n'umuhanda neza ugana muri aka gakiriro n'amasima arimo agatunga ikibazo nyakuri twashingiraho tukagura dusaba kwagura ni gatoya nawe ngira ngo murabona nk'ibi byonyine kuba n'aho mudusanze hano bari guteranyiriza intebe hanze aha ngaha ni ikibazo ku buryo hari n'udusaba kugira ngo aze mu gakiriro tugize amahirwe bakatwagurira agakiriro umuhanda ugatunganywa egisipuwari yahangura ikaboneka mu mujyi nta kintu byari bitereye ugasanga nanone kuba umuhanda udakoze umuntu kuza kuba yavana ibikoresho hano birutwa n'uko yavuga ati ndabivana hafi y'umuhanda haba za Muhanga na Nyanza noneho kuza hano mu gakiriro umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence yabwiye BTN TV ko umuhanda werekeza kuri aka gakiriro uzashyirwamo kaburimbo kuko ubushobozi buzagenda buboneka ngo koko bakoreye imyigo mu mihanda izashyirwamo kaburimbo ingana na kilometero zirindwi umujyi wa Ruhango kandi hakaba hamaze gukorwa ihireshya na kilometero ebyiri n'ibice bine anizeza kandi abakorera muri aka gakiriro ko iyo mihanda izajya gukorwa kamaze kwagurwa turabizi mpereye ku mihanda uriya muhanda ujya ku gakiriro wakorewe inyigo uzashyirwamo kaburimbo uko ubushobozi buzagenda buboneka ni umuhanda uri mu nyigo z'ibirometero birindwi byo n'umujyi wa Ruhango kandi kuri ibyo birometero birindwi tumaze gukoraho bibiri n'ibice bine gusa aho honde hasigaye rero nahariye harimo turateganya kuhakora ariko ngo uwo muhanda uzajya kuzura wenda twagerageje no kwagura agakiriro bitewe n'uko abakoreramo bifuza kacyubakwa ntikari gatoya ariko uko abakoreramo bagenda biyongera gashobora kuba gato na byo ntabwo bitangaje ahubwo turabyishimira yuko abantu bagenda bakora cyane bakaba bakenera ahandi ho gukorera tukazafatanya gushaka uburyo twahongera nk'uko nahariya twahabonye tutarahagera agakiriro ka Ruhango gakorerwamo imirimo itandukanye nk'ububaji ubucuruzi bw'imbaho ndetse n'umwuga wo gusudira ngo icyakora karamutse kaguwe bazanamo n'ubundi bukorikori aka gakiriro ka Ruhango gakorerwamo n'abantu 160 harimo abagore 10 ndetse n'abagabo 150 kakaba karatangiye gafite abagabo 30 n'abagore 3 iyi ni BTN TV mu gakiriro ka Ruhango nge ndi Mahoro Samson bakoze mugenzi wacu Mahoro Samson reka tugaruke mu mujyi wa Kigali aho umuryango wabagwa neza Jean utuye mu murenge wa Nyarugenge ni mu karere ka Nyarugenge uvuga ko wababajwe n'urupfu rw'umwana wabo waguye mu nyubako ya Grand Pension Plaza kuri Noheli ngo bakaba barangiwe no gukorupa amaraso y'uyu mwana kugeza kuri ubu kuva kuri Noheli aya maraso akaba akiri muri iyi nyubako Ndahiro Valence Papi bivuga ngo se iyo aza kuba ari ikirahure umwana yamennye cy'iyo nzu twakabaye turi habi twakabaye turi kure baradufunze ariko gute umwana w'umuntu yahanuka mu nzu muri etaje ya munani yarangiza akagera hasi muri cave barangiza ayo makuru akaba atarigeze agaragara nta kigo na kimwe cyayagaragaje nta hantu na hamwe byigeze bigaragara muri kotururumu yabira hari nge ndashaka menye neza amaherezo y'umwana wanjye cyangwa intangiriro z'urupfu rw'umwana n'urupfu rw'umwana wanjye ndumenye neza nsobanukirwe uyu ni mushimiye Imana Marie Louise utuye mu mudugudu wakora mu kagari gakora mu karere ka Nyarugenge akaba ari mu murenge wa Gitega akaba ari wa nyina wa nyakwigendera kuri mikoro za BTN TV avuga ko barimo gushengurwa n'uko bakomeje kwimwa amakuru ya nyakwigendera ku bijyanye n'urupfu rwe bikekwa ko ngo yaba yarahanutse muri etaje ya munani akagwa muri cave cyangwa se muri parikingi ya nyuma akavanwa ari muri koma akaza kugezwa mu bitaro bya Kigali CHUK yamaze kuva kuri iyi si ya Rurembo nitwa Mushimiyimana Marie Louise
nkaba ahangaha ni mu mudugudu wakora n'akagari nikora umurenge wa Gitega n'umwana wanjye waguye mu nyubako ya RSSB uwo mwana yavuye mu rugo asabye uruhushya aragenda ajyana n'abandi bana agezeyo nyuma tugiye kumva twumva ngo umwana yahanutse yakoze agisida abana bavayo baramanuka barinda bongera basubira mu cya hafi umuntu wazamutse yaragiye yagezeyo asanga nibwo mbere hasi kihagera ndashaka kumenya neza urupfu rw'umwana wanjye yaba yaranyereye akagwa yaba yarahanuwe yaba se ni muri make ndashaka kumenya umwana wanjye mu butabera bwe bamukurikirane basi menye neza umwana wanjye ikintu yazize nkejo nagiyeyo ngezeyo mfotoye nsa nako ngiye kureba nsanga amaraso y'umwana wanjye aracyari aho umwana yaguye bivuge ngo aho hantu ntihanagerwa bivuge ngo iyo wenda umwana aza kuba atari kumwe n'abandi bana yari bunaboreremo ntago yari bugaragare nanjye nagira impungenge se ku mwana wanjye yaguyemo wenda ari kumwe n'abandi bana kandi hari inzego zishinzwe umutekano w'icyo kigo ese ubwo nta kubera abo bana mu bigaragara ngo impamvu nabimenye nuko abana bari bahari ese ubwo yaramukaguyemo badahari ntago twari bubimenye bigaragara rero hari n'abandi bana baba bari kurenganiramo nge ndumva nifite icyifuzo inzego z'umutekano zirakurikirana izaribu zikurikirane ariko n'abashinzwe uburenganzira bw'umwana bahaguruke bavugira abantu ingindi kuvugira abandi bana nabo bahaguruke bavugira abandi bana uburenganzira bw'abana bugaragare kuko mu bigaragara ni ikigo gishinzwe ubuzima kubera iki badafite umutekano uhagije ngo barebere abandi bana bahaza wange we yaragiye ariko abandi bana hanze barahari ejo bundi kuri bonane nubwo abana bazanezezwa no kujya gutembera nta wanze kubatembera ariko se umutekano w'abana uri hehe ntawuhari mu bigaragara wenda hari n'abandi bari kugwamo ariko ntibagaragare ntibamenyekane ntibabagaragaze bivuga ngo se iyo aza kuba ari ikirahuri umwana yamennye cy'iyo nzu twakabaye turi habi twakabaye turi kure baradufunze ariko gute umwana w'umuntu yahanuka mu nzu muri etaje ya munani yarangiza akagera hasi muri cave barangiza ayo makuru akaba atarigeze agaragara nta kigo na kimwe cyayagaragaje nta hantu na hamwe byigeze bigaragara muri kotururumu yabira hari nge ndashaka menye neza amaherezo y'umwana wanjye cyangwa intangiriro z'urupfu rw'umwana n'urupfu rw'umwana wanjye ndumenye neza nsobanukirwe gusibye kuba bashengurwa nuko barimo kwimwa amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera bavuga ko ngo kuva kuri Noheli nyakwigendera yatakariza ubuzima bwe muri iyi nyubako ya Grand Passion Plaza amaraso ye kugeza kuri uyu munsi mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ubwo twaganiraga na nyina umubyara yavugaga ko bababajwe cyane nuko inkaba y'amaraso igikomeje kugaragara muri iyi nyubako ya Grand Passion Plaza ari nacyo basaba ko nimba harabuze ubushobozi bwo kuba bahakoropa umuryango wakabaye uhabwa uburenganzira bakajya kwikoropera amaraso y'umwana wabo ngo kubera yuko ibingibi nabyo babifata nko gushinyagurirwa mu bigaragara ahantu umwana yahanutse ni muri etaje ya munani agera hasi muri cave muri parikingi aba ari hogwa kugera izi saha amaraso y'umwana aracyahari basi bampa uburenganzira nimba barayobewe uko bahakoropa nge ngende mpikoropera mpakora amaraso y'umwana wanjye ariko bampe map neza ikintu umwana wanjye yaba yarazize urakeka ko yaba yarahanuwe umva nabikeka kuko ni umwana wari ufite ubwenge cyane ntabwo nibaza ukuntu umwana yaba yaragiye agapfa guhanuka gusa ntabwo bishoboka ntabwo mbyumva ku murongo wa telefone twavuganye na Eric akaba ari security officer muri iyi nyubako ya Grand Passion Plaza ya RSSB aho yaduhakaniye ko kino kibazo atakizi ntayo nzi amakuru yose ajyanye n'ikigo atangwa na public relation y'ikigo irahari kandi mwaza kwagira bakabaha amakuru niba hari amakuru ibintu bifatwa nko kwirengagiza cyangwa se gushinyagurira uyu muryango ibi byatumye tuvugana na Beatrice Mahirwe umwe mu bayobozi b'iyi nyubako ya Grand Passion Plaza
mu magambo make atubwira ko kino kibazo bakizi ndetse n'urwego rw'ubugenza cyaribu bwatangiye iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera icyifuzo cy'uyu muryango nuko wakabaye guhabwa ubutabera hakagaragazwa ukuri ku bijyanye n'urupfu rwa nyakwigendera dore ko ino nyubako muri parikingi zayo hagaragara uburinzi ku buryo bidashoboka ndetse utanahabwa ibisobanuro by'ukuntu umuntu ashobora guhanurwa muri etaje ya munani akarinda agera kuri ground ari naho uyu mwana yatakarije ubuzima ari nacyo uyu muryango ushingira uvuga ko ashobora kuba yarahiritswe cyangwa se bakaba barabikoze nkana ubwo twakoraga inkuru twavuganye n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu batubwira ko bagiye gukusanya amakuru baraza kutuvugisha kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twari tutarahabwa igisubizo ku cyo barimo gukora kuri iki kibazo kigaragazwa n'uyu muryango BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihaye muri iturize ubeho shop niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa rinjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na rinjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Zanje, I wanna spend it on my favorite beer. Bronke na kupenda, ichinyoga chizima nije kwirurwa tubyaye. Murangure, munagure, wow does it broke? Nitera hangover, ntindarane, mumwe mwizihirwe, nta chinyoga na chimwe chiruta bronke yanje. Every day. Magaze ma Colombi T terwe ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbera agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri iyi costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original magaze ma Colombi yivanira iburayi. Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 68 73 74 na 0788 54 37 08. Muraho neza. Bazaniye amakuru meza waruzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane nta kindi bigusaba ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza,
Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga muri Samsung 250 nyonyi nurasanga telefone ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefone za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN. Kuri uyu wa kabiri ikigo Goodrich Foundation cyageneye inkunga abarwayi barwariye mu bitaro bya CHUK, aho ubuyobozi bw'ibi bitaro buvuga ko inkunga igiye gufasha abatishoboye barwariye muri ibi bitaro. Remi Ngabonziza. Kuri wa kabiri ikigo Goodrich Foundation cyageneye inkunga y'ibikoresho abarwayi barwariye mu bitaro bya Kigali CHUK, ikaba yariganjemo ibikoresho by'isuku ndetse n'ibiribwa. Umuyobozi wa Goodrich Foundation ariwe Dr. Habumugisha Francis yasobanuye aho bakuye iki gitekerezo cyo kuba bafasha aba barwayi. Ya murakoze. Goodrich Foundation ni umuryango ushamikiye kuri Goodrich Television ndetse na Goodrich Group muri rusange. Uyu munsi twagize igikorwa cyo gusura ikigo cya CHUK kugira ngo dufashe abantu bahari batishoboye baharwariye, tubahe ibikoresho by'ibanze bikenerwa. Ibi ni ibikorwa dukora buri kwezi, dufasha abatishoboye, dufasha abakene, abantu bakeneye ubufasha bwacu nta Goodrich Foundation. Ubundi twabanje kubaza ibikenerwa hano. Hakenerwa amata y'abantu bakuru, amata y'abana, amapampekisi y'abantu bakuru, ay'abana n'ibindi bikoresho bitandukanye by'ibanze. Gusa akomeza avuga ko kuri ubu bagiye no gutangira kurihira bamwe mu barwayi bagiye babura ubwishyu. Tuzaba tugerageza no kwishyurira amafakture. Hari ababa bahari badafite ubushobozi bwo kwishyura amafakture, ugasanga yabaye maremare. Ubu turategura ukuntu byibura mu kwezi gutaha n'ibihe bizakurikiraho twajya dufasha abo bantu bafite ikibazo cy'ubushobozi buke badashoboye kwishyura amafakture, nyamara barwaye kandi bakeneye. So babyakiriye neza, abayobozi baho batwakiriye neza, bishimira n'iki gikorwa. Ndetse tukaba dukangurira n'abandi bacuruzi bafite icyo bafite, bafite icyo Imana yabahaye, ko bajya bagira umutima ufasha, bakibuka gufasha abakene, abatishoboye, kuko n'inshingano zacu. Umukozi mu bitaro bya Kigali CHUK ushinzwe imibereho myiza y'abarwayi yasobanuye ko bakiri iki gikorwa, abonereho no gushimira Goodrich Foundation. Ya nitwa Social Mukantaganda Bernadette, nkaba nkorera nyine muri bitaro bya CHUK. Ibikoresho rero kuri twebwe ni iby'agaciro cyane. Ibi ngibi rero biradufasha cyane, bidufashiriza abarwayi. Iyo umurwayi aje ntabwo wamuha umuti nta kantu yashyize mu nda, ndavuga amata. Iyo umurwayi aje ntiwamukora, ntiwamuvura afite umwanda. Ikintu cya mbere ni isuku kugira ngo muganga ashobore kuvura umuntu. Ibi rero muduhaye ni iby'agaciro cyane, ari twebwe tugomba kuvura abo bantu, ari no kubarwayi nyirubwite, kuko benshi nta bushobozi baba bafite bwo kubyigurira. Kuko murabizi hano turi mu bitaro bya Leta, ibitaro byakira abarwayi bose, akenshi b'abarwayi badafite uko bameze. Dukorana dufite abarwayi b'abakene. Icya mbere ikibazo cy'ingutu cyane bakunze kugira ni ubwishyu bw'amafaranga. Amafaranga y'ibizami, amafaranga y'imiti, amafaranga y'ibyo bakorerwa. Wishyuriye umuntu ukamugabanyiriza umwenda, nabyo ni bimwe mu muti wo kuruhura umutima wa murwayi. Kubera yuko kuba umuntu afite ideni kandi agomba kuvurwa, nabyo
navuga ko bimugwa nabi abagana ibitaro bya CHK bangana na 85% kwijana usanga babura ubwishyu bwo kwishyura dore kusanga nabafite mituelle de santé ya 10% badashobora kuba bakiyishyurira ibitaro bigahitamo kubafatira bagategereje inkunga bagenda bahabwa n'abantu bagiye batandukanye Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Kwerekeje makuru ari kuvugwa hanze Rwanda Pierre Buyoya wayoboye igihugu cy'u Burundi muhe bitandukanye yashyinguwe mu cyubahiro mu gihugu cy'amari kuri uyu wa kabiri tariki 29 Ukuboza uyu mwaka igitondo cyo kuri uyu wa kabiri muri katedrali ya Bamako niho habereye umuhango wo gusezera bwa nyuma Buyoya wayoboye Burundi inshuro ebyiri n'umuhango witabiriwe nabo mu muryango we intumwa zihagarariye leta ya Mali n'izihagarariye ubumwe bwa Afrika n'abahagarariye ibihugu byabo mu gihugu cy'amari Pierre Buyoya w'imyaka 71 yapfuye ku wa gatanu tariki 18 Ukuboza uyu mwaka akaba yarapfuye ari mu nzira igana Paris mu Bufaransa aho yaragiye kwivuza Buyoya yashyinguwe mu irimbi rya Kiliziya Gatulika riherereye i Bamako Buyoya yapfuye hashize iminsi akatiwe n'urukiko rw'i Bujumbura bamuhamije uruhare mu rupfu rwa Perezida Melchior Ndadaye Perezida wa mbere watowe mu Burundi gusa ibi hakaba yarabihakanaga yaraherutse kwegura ku mwanya w'intumwa nkuru y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe AU bibazo bya Mali ndetse na Sahel nyuma y'iminsi mike akatiwe gufungwa Burundi Buyoya kandi niwe wari ku butegetsi n'uwari uri ku butegetsi ubwo ibiganiro bihuza Abarundi byatangizwaga bikarangira bihaye ubutegetsi ishyaka CNDD FDD Yandi makuru hari kuvugwa hanze Rwanda umuryango w'abanyamakuru batagira umupaka Reporters Without Borders batangaje ko abanyamakuru 50 bishwe muri uyu mwaka abenshi bakicirwa mu bihugu bitarimo intambara uwo mubare waragabanutse ugeranyije n'abanyamakuru 53 bishwe mu mwaka ushize 2019 uyu muryango w'abanyamakuru batagira umupaka ukavuga ko bigaragaza ko abanyamakuru bibasiwe cyane abanyamakuru bibasiwe cyane n'abakora icukumbura ku byaha byapanzwe ruswa n'ibijyanye n'ibidukikije abanyamakuru bishwe 84% bishwe bazira akazi kabo ugeranyije na 63% bishwe bazira akazi kabo umwaka ushize 2019 Mexique nicyo gihugu cyaje ku isonga mu kwica abanyamakuru benshi gikurikirwa na Iraq Afghanistan Ubuhinde agakurikiraho Pakistan Mu yandi makuru umwuka ntumeze neza hagati ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uherutse gutorwa Joe Biden ndetse na Donald Trump azasimbura bapfa kwinangira ko abagize ubutegetsi buriho banze guha amakuru bagenzi babo bagize itsinda ry'abazabasimbura mu rwego rwo kugira ngo inzego za Amerika zikomeze gutanga umusaruro zitezweho abagize leta icyo igihe baba bagomba guha nabo mu yatowe bagahana amakuru kugira ngo bahanahana amakuru bityo mu gihe cy'isimbura na guverinoma ntizagire icyuho kinini Biden havuga ko zimwe mu nzego za leta ya Trump zahaye amakuru inzego yashyizeho mu buryo bukwiriye gusavuga ko izirimo iz'umutekano zayimanyiye mu buryo bufatika ku buryo bishobora kuzagira ingaruka ku bushobozi bwa leta ye bwo kurinda umutekano w'Abanyamerika itsinda ry'inzego z'umutekano za leta ya Trump rishinzwe gusangiza amakuru bagenzi babo bo ku ruhande rwa Biden baherutse gutangaza ko bahagaritse ibiganiro byose mu rwego rwo kwizihiza iminsi mikuru ndetse bahamya ko ibi ari ibintu byemeranijweho n'amatsinda yombi mbere y'uko irya Biden ritera kabo rigahakana ayo makuru Biden yagize ati ntabwo ubuyobozi bucyuye igihe buri kuduha amakuru yose dukeneye ku bijyanye n'umutekano w'igihugu aho yashimangiye ko we nabo bazakorana bakeneye guhabwa isura nyayo y'uko umutekano wa Amerika uhagaze ku isi yose kugira ngo bamenye uko barwanya abanzi babo ntibyagarukiye aho kuko Biden yatangaje ko ibikorwa bya Trump mu myaka ine amaze ku buyobozi byashigeshe ibikomeye inzego za Amerika ibi ariko Trump nta bikozwa kuko kugeza kuri ubu akivuga ko yatsinze amatora ubundi Biden akayiba uyu mugabo akomeje inkundura mu nkiko ashaka ko icyemezo cy'uko Biden yatsinze gihindurwa ibintu inkiko nyinshi zo muri icyo gihugu zamaze kwanga abayobozi ba Pentagon bashinjwa kwanga gutanga amakuru kuri bagenzi babo b'itsinda rya Biden ibo ngo bakaba
bigaramye ibi birego bakavuga ko ngo babeshyewe. Reka tumikire abadutumye turagaruka n'amakuru hari kuvugwa mu mikino. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07788 3068. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo avoka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya Kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Nubunane Tecno Yes Phone tuba fitigiza gahebuzo. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion. Tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibika umuriro iminsi na yose n'izindi nyinshi. Abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto, amafrigo, televiziyo za furante, za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheri ishyushye na Tecno Yes Phone. Dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Maxoline ni uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ni ingabo ifasha inyubako izirinda ibiza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master, tubakorera andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga ahandi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 884. Maxoline.